Zakora ku buryo uruseka. Yego. Zakunezeza igikobwa. Yego. Zagukunda cyane mama. Mukomere Imana amashyi mu izina rya Yesu. Wankunze mu bihe bigoye kandi ngoye kurusha abandi ndetse ngowe. Uremera uraza imvura igwa, ni wowe wenyine wabashije kuyinjiramo unyagiranwa nanjye. Rero hari umugabo uri kirarika, hakaba n'abagore nabo bakibakwire. Ushobora kubona umuntu atambuka agenda yambaye ukavuga ati dore umuntu acecetse, ariko ikimusohokamo kukimukora ibi bintu, kuki igitsina cyawe cyanamye hanze. Sinigeze mpuza Asiya n'uriya mugabo. Ngiyi Bibiliya sinzi umuntu wasohoye ariya majwi. Bibiliya ntabwo ari igaragaza ko uri umwere. Abantu benshi bazi indembo z'abarangi. Iyo ari umuporoso aba afite Bibiliya yera. Yego. Iyo ari umukatolika aba afite Bibiliya ntagatifu. Rero kuza ukavuga ngo kwiyesagura ukavuga ngo mu izina ry'Imana dore Bibiliya, ahubwo wihaye mugwiza ibyo yavuze, ahubwo tubonye ko ari ukuri. Iki kimenyetso cya Bibiliya ni nko kuvuga ngo dore ndi umwere. Niba uri umwere umurokore, gana mu rusengero, shaka pasiteri wawe niba umufite, ariko nabwo nta mupasiteri ufite. Kuba ufite pasiteri ntabwo izi nkuru wazikorwaho 2, 3, 4, 5, 6 pasiteri ataraguhagarika, pasiteri atarakubaza, pasiteri atarakwegera, ariko mushaka abapasiteri bahwanye n'irari ryanyu, nabo babacuruza bakabariraho hiti. Mu izina ryanjye bwite ndapfukamye ndayisezeye abo twabanaga kuri iyi mihanda, navuga abamuvugaga neza abamuvugaga nabi, ndabasezeye. Ngo ndapfukamye, rahira ko YouTube ari buyiveho. Urava kuri YouTube ahubwo kugira ngo YouTube igeragara ngo nta nubwo agega musabira kuva kuri YouTube, no nayigumeho ko afite amagambo. Ahubwo rekura izina pasiteri, rekura pasiteri, va mu gipasiteri, va ku izina pastor, kuko kuri YouTube hari abakunda ayo marorerwa yawe, hari abakunda ibyo binyoma byawe, hari abakunda ibi bintu. Urabona umugabo bakanye na Mutesi ari buze kwihanganira iki kintu cyo kuba umugore wagenda avugaguzwa abagore bagenzi banabatuka bita amazina y'ibihomora n'ibindi bigiye bitandukanye, kandi nawe yubatse vuba. Terwa n'umugabo wari we. Abagabo bose niko banga umugayo, kuko umugabo mwinjira ntabwo atanga itegeko nk'umugabo wasabye umugeni akamuzana mu rugo. Rero umuntu urira ku gisorora ataguze, urya mu gitanda ataguze, ntabwo ari kimwe n'umuhungu wihirinze akayakora akayapagasa. Iyo nshobora kuba ndeba inkovu yo mu maso, ariko buriya Claude azi inkovu Pastor Mutesi afite yibanga kwiba ahantu yambariyeho umwenda twe tutazi. Yego. Na Mutesi azi inkovu Claude afite ku mubiri we, rega tutabona. Biranashoboka ko kandi ibyo Mugwiza avuze ari ukuri, kuko Mugwiza niba yadeklara akavuga ati genda umurangi, birashoboka ko bahuriye, azi ibimenyetso byabo. Nakubwiye ko mu barangi bajya bakoresha Bibiliya. Mumenye ko isaha n'isaha uyu muntu ashobora kunyica, ari kumbwira ngo wanda yawe wambwakazi we ndaje vuba nkwanike. Sinemera izi message zavuga ngo bagiye kunyica. Ibyo abagabo bamuteze ntiwabarondora na computer ntiyababara. Adashaka mu mwanariza akakana, nzakwica kubera ko igihe cyose utazareka kuvuga Pastor Claude nibishaka na Ezekiel. Umva ikibazo hano kiri. Aba bose ivata ry'abavuye mu kanwa kuri zi YouTube, kuki atavuze abandi bantu, ariko afite guhugura uyu nguyu uhora mu bagabo nk'impinja. Uhora mu bagabo nk'impinja, wabaye mu bagabo washenye. Ariko icyo mbwira Asiya, urize, ubonye inshuti, ubonye ugendana nawe, uko ahinduranya abagabo agahinduranya imyenda, nako nawe agomba kukwigisha kuhinduranya abagabo. Yaba gutwara abagabo abandi arabatwara, bakurya amafaranga abagabo arayarya. Ntabwo wakora ibintu nk'ibi utasomye ku nzoga. Icyo yanze agereza Asiya, ako nako nagasuzuma. Abantu bose bandikira Mutesi bamugira inama, arabatuka, ariko ngarashishurana pe, arabatuka. Yanyiza agahita asohora ikiwodiyo, ni umuhanga mu mawodiyo, jye sinyananga wodiyo. Noneho akagutuka, biragoye ko jewe namwandikira ngo anyumve. Nta muntu umwe ntegera, ariko Asiya we nabashije kumwandikira. Yego. Aransubiza. Slim Jesus. Yes, reka ngusuze nongere ngwikaze nkifurize amahoro y'Imana aho muherere hose kwisi. Niba uri mu gitondo nkifurize igitondo cyiza, nimba uri nimugoroba nkifurize kugira umugoroba mwiza. Ngende hori nk'ibisanzwe uyu munsi ngira umugisha wo kubana na mama Pastor
Fanny ndetse uyu munsi ndi kumwe na 5D TV Slim Jesus Pastor Fanny official ndetse n'intoranwa TV mu biganiro byacu bya buri munsi. Uyu munsi tugimishaho kubana na mama Pasteri mu nkuru n'ibiganiro zimaze iminsi zivugwa ku mama witwa Asia Uwanyana ndetse na Pastor Mutesi Aime Prudentienne. Ubwo impamvu mba navuze Pastor Mutesi nuko ku kazina abantu bagiye bakanga muri iyi minsi ubwo nari nkakuyeho bihangane. Hanyuma uyu munsi tugiye kuganira ikiganiro kigendanye nuko hari amajwi yatanzwe kandi hatangwa n'umama witwa Pastor Mutesi, ariko uyu munsi akaba yaje gukora ikiganiro asa nk'ubisobanuraho ariko tukabura ahantu asobanura ikijyanye n'amajwi ndetse akanemera bimwe na bimwe akavuga n'ibijyanye n'ubukwe bwe harimo byinshi byagiye bivugwa abantu bakabitera utwatsi. Uyu munsi reka nisurize Pastor Fanny, muraho neza? Muraho neza. Amakuru y'iminsi? Turashima Imana nta kibazo. Murasa neza? Kubera Yesu. Kubera Yesu? Aracyari muzima mu bugingo bwacu. Aracyari muzima? Yego. Nawe ugiye kwemera nk'abantu bambwiye ngo umugabo wanjye ngo ni Yesu ngo atari Yesu ngo nta wundi muntu nabana nawe. Yesu aba umugabo w'umuntu igihe yigeze kugira umugabo agapfakara cyangwa se akifata uwo nguwo aba ari umugabo, aba afiteho Yesu nk'umugabo we. Ariko nkawe utarashaka unkurikiye ntago Yesu ari umugabo wawe. Yakugeneye umugabo uzabana nawe. Ako wakumvise? Umuntu utarashaka yagenewe umugabo bazabana. Hanyuma rero iyo wapfakaye ni ukuvuga ngo Yesu niwe mugabo wapfakaze. Urumva rero igihe cyose ufite umugabo cyangwa se uri mu bundi buzima bundi ntago wavuga ngo Yesu ni umugabo wawe kandi ukimirije gushaka imbere. Ariko mu gihe cy'ubupfakazi ya myaka umaze ugitegereje gupfakara ko biriya idutegeka itubwira yuko umugore utararenza cyangwa se umuntu wapfaka utararenza imyaka 65 aba atari wandika mu gitabo cy'abapfakazi kuko abashobora gushaka. Abo rero nibo bagabo nyine Yesu aza akabera abagabo. Ubwo rero bavandimwe barokore bakobwa inshuti zanjye ntizongere gura witwaza ngo Yesu ni umugabo wawe. Shaka umugabo uva muri ayo mateshwa riri gutubwira. Ushaka ufite imyaka 50 utarashaka hari umugabo ugomba kukubera umugabo. Ubwo Yesu ntabwo ari umugabo wawe? Oya, ahubwo Yesu ni umubyeyi wawe icyo gihe kandi ukuba hafi uko bwije nuko buke, ariko igice cy'umugabo ntabwo ari byo. Ubwo bashite wanjye bo kwa padiri barasubijwe. Bande? Bantuza. Ubwo waba ugiye kuvanga ibitavangira. Ntago mbivanze nandi biye ngo bariya bihaye Imana ntago bihaye Yesu. Bihaye Imana kuko mu mategeko aravuga ngo ushobora kubireka ntubikora, gusa bayabikora aca inyuma n'ubundi agashaka wa mugabo w'umubiri abakora icyaha. Abakora icyaha kuko hari umuntu wigira inkone, hari n'ababigizwe kubw'umuhamagaro, hari n'abariko bavutse. Urumva rero umuntu yaremewe gushaka uwe. Iyo rero uhisemo kuba gutyo kuba inkone yo kubera umuhamagaro nta wundi muntu uba wemerewe gushaka. Ubaye rero uci inyuma Yesu cyangwa Imana ukajya gushaka wa mugabo urana mu marogi wamaze kwica yanzera. Kubyo twe kubijyamo tubyorere. Hanyuma reka rigarukire mu kiganiro gutya. Pastor wowe ubwawe wakiriye gute kubona Pastor Mutesi yita ikirara ndetse yita amazina mu bagiye atandukanye umugore wa Pastor Inzahuke Theogene mu majwi yasohoye ari kuyabwira umugabo nawe utaruwe? Urakoze ngira ngo ubwashize ubwo duheruka gukora ikiganiro ayo majwi yari yarasohotse ayo yambazaho, ariko buriya kenshi nkunda kuvuga ibintu maze kumenya ukuri kubirimo. Mu by'ukuri nkimara kumva ari amajwi neza none ubu ngubu nkayumva numvise ari ibintu bidakwiye. Ku mpande ebyiri ntibikwiye nk'izina yitwa kuko hari uburyo witwamo izina ariko utari ryo. Kwitwa pasiteri ntago bikwiye. Cya kabiri kuba umubyeyi mugenzi wawe. Kwitwa pasiteri ntago bikwiye ko wajya gutukana kwita undi. Ntago bikwiye.
hanyuma kuba uri umubyeyi ntabwo bikwiye kuba kwadukira umubyeyi mugenzi wawe ngo ugire izina umwita. Iyo ubwise umuntu ikirara hari impamvu buriya njya nkunda kuvuga ijambo nkavuga niyo umuntu aje akavuga ngo kana k'ikuzimu nuko muba mwarahuriyeyo eda umwe yinjira undi asohoka cyangwa se mwaricaye ugatebe kamwe ntabwo ushobora kwita umuntu ikirara nawe utari ikindi nuko muba mufite ahantu mwahuriye. Ntabwo ushobora kwita umuntu ikirara nawe utari ikindi, ntabwo bishoboka kuko uyu munsi umwuga ukora n'aba bagenzi be bari imbere hano mufite ibiryo muhuriraho kuko mufite umwuga mukora umwe. Rero ugiye kumutuka ugira ngo wamutuka ko adashoboye muri uwo mwuga buriya ntashoboye ibi ntashoboye ibi ntashoboye ukagira ibintu, ariko ugiye kumwita irindi zina naryo riba rifite buriya ntushobora gushinja umuntu kwa nk'urumogi mudacomera hamwe mutarusangira byose. Rero ni ibyo ngibyo kwanza nta nubwo bikwiye, nta n'umuntu ukwiye kwita undi izina nk'iryo kuko icyambere cyo uburyo bw'iyobokamana uba wishe uburyo ko Imana yaremye umuntu imurema mu isura yayo mu ishusho yayo. Rero ifashe umuntu ukamwita ikirara ni ukuvuga ngo Imana uyise ikirara kuko ya shusho yawe n'iyanjye mpindutse ikirara. Yego ikirara kibaho ko ari umwana bibiri tubwira umwana w'ikirara, ariko nubwo ari umwana w'ikirara agaruka mu rugo kwa se. Ariyo mpamvu uyu munsi Asiya twemere ko ari ikirara, twemere ko yabaye ikirara, ariko hari abatumye b'icyo kirara, hari abatumye b'icyo kirara. Rero niba warabaye ikirara ashobora kuba yarifuje, ashobora kuba yarabamubwiye bamushyuhije mu bwonko nk'uko uyu mwana wo muri Bibiliya yatekereje abwira se ati umugabane wanjye umunani wanjye ngende gutembera ajye kuryoshya. N'uyu rero ashobora kuba yarabaye, ariko kuba yaba ikirara ashobora kugirwa imbabazi akagaruka. Rero nta muntu ufite uburenganzira bwo gufata undi ngo umuhirike kandi ashobora kugaruka akakira imbabazi. Aya magambo arakazi n'abantu niba byumva ubwo barumva ko bimwe mu byo mu mapasiteri yavuzweho avugwaho na Pastor Mutesi ndavuga ubwo ntabwo ari ibintu byiza byakwiriye kuvuga umuntu witwa umupasiteri. Ntabwo bikwiriye kubera ko cyambere cyo hari izina yitwa umwita pastor, ariko niba aya majwi asohotse ntabwo iri zina pastor rikwiriye. Uyu niwe Mutesi wavuze ayo majwi, rero ntabwo bikwiriye. Kandi mu bundi buryo ni umubyeyi, umwana wa Asiya uzumva umutukira umubyeyi ndetse n'uwawe gufata umuzigo ukawikuraho ukawugereka kuri mugenzi wawe wowe ukaba mwiza ukaba umwere wowe ahubwo uburenze kandi ntabwo biba bikwiye. Hanyuma mu minsi yashize twabonye ikiganiro cyakozwe na Pastor Mutesi dore ko iyi ngeso asa nk'umuntu uyigira yo gutamo abagore bagenzi be ndetse no kubavuga ku social media kugira ngo ahari akomeze akundwe, ariko abantu bakomeza kubyita bavuga bati uyu mugore yaje akavuga abantu abagira ngo yifatire hita akomeze amenyekane, ndetse n'imbaraga akorana nazo Mugwiza yavuze ngo zikomeze zizamuka wenda kandi buze no kagarukaho. Nkibaza ngo uyu munsi Mutesi yaraje yanika uwitwa Claire avuga ko yashakaga kuzamurwa umugabo witwa Rusagara ko yacaga inbox ari umuvandimwe we akamwandikira bagavugana bimwe. Claire w'Imasaka ari umuturanyi wa Pastor Mutesi. Claire umuvuga butumwa w'umuhanuzi ndamubonye. Akavuga ati uyu mugore yajyaga anca nyuma yo kumenya ibyanyu na Rusagara akajya kuri Facebook akandikiranya kwigendera ati uyu mugore byinshi na byinshi ati yambereye umugome. Nejo bundi tugiye kumva twumva mu majwi agaruyemo Asiya. Pastor ubona ari ihe mpamvu Mutesi kugira ngo yanike bagenzi b'abagore yifashisha imbuga nkoranyambaga ndetse no gutanga amajwi asebya abagenzi be ndetse no gushyira amazina y'abagenzi be mu biganiro akora ndetse n'ibiganiro aganira n'abantu? Ntabwo ndifate ikibazo cya Claire ngo ngihuze n'icyasiya kuri iyi nshuro. Icyambere wenda ndabanza mvuge ngo nimbehe bose impamvu bazana na bakazana naho nimbehe bose bariraho. Hari imbehe bariraho. Icyambere cyo impamvu mvuga ko ntari buzemo kibazo cya Mutesi na Claire ntari bugitindemo cyane kuko hariya Mutesi ndi murimireho itaka kuko yarafushe nk'uko Claire yifuje
kirere yarifuje Yeah. Mutesi arafuha ibyo rero ntago nabimugayira umuntu wese agira ifuhe akagira n'uburyo agaragaza reaction mu ifuhe rye aho ho ntago ndi bugaye Mutesi cyane kuko uyu nguyu nawe wagiye kwandikira uyu mugabo yego nuko nawe yamushakaga bitewe n'icyo abona atanga kuko uyu mugabo hari umugabo bita Kirarika yego kirarika ubwo bacyarika ndabasuje rero hari umugabo uri Kirarika uyu mugabo rero ari Kirarika none yabona akabona Mutesi ameze neza yamuha ubuhamya buri abagore bagira ingeso yo kuvugavuga ikintu cyose bakavuga aho bicaye baravuga bakabishyira hanze wenda niyo yavugaga ati iyi nzu ndimo niyo yanyishyuriye ibi n'ibi yanyishyuriye umwaka mpibi n'ibi uyu mugore nawe kirere yahise agira kwifuza avuga ati nanjye wampa umugabo nk'uyu nanjye akajya binkorera akajya binko ko wibuke ko ari umugore utagira umugabo kwifuza rero ko umugore kuzarangira hehe ku mugabo agomba kwifuza aha rero kuba Mutesi yafuhira kirere nawe akarakara izabo ndazizi wenda umuntu agiriye nabanye kuganira nawe ni kirere ndamubwira nti ucubya urekera kuko twaraganiriye ndamubwira nti ntuze gusakuza byihorere iki ntabwo ndi bufate Mutesi ngo mubwire ngo kuki waje kwandika uya kuko nawe yaragiye kumukura ku mbehe rero hari umugabo uri Kirarika hakaba n'abagore nabo hari ijambo umuntu umwe yigeze gukoresha aravuga ngo kibakwire abagore bakibakwire ikibazo hari ijambo utakaguye kwitwa bitewe n'uko ubayeho rero ku bya Siya impamvu ndiwo mbivugaho na neme nkanabivugaho nuko mu muco w'ikinyabupfura w'umunyarwandakazi bidakwiye ko ushobora gufata mugenzi wawe ngo umutuke uze umutuke biriya bitutsi kuba yabibwiye uwo mugabo nawe bafite uko bahuje bafite uko bahangana bafite n'ibyo yamushubije ariko ibi bitutsi ntabwo bibereye umugore ungana nkawe ntabwo bikwiriye noneho kubituka umugore w'umupfakazi yakosa kuko kwifuza ni umuntu yagira kwifuza mu gihe ari umupfakazi mu gihe yatereranywe yahuye n'ibibazo mu gihe nyir'urugo atagihari ngo asigasire urugo burya abagabo bagira uko bahagara mu bibazo by'urugo rwabo ariko niba atagihari umugore bikamurenga twese bijya bigera igihe tukabona nanjye ubwanjye hari igihe umugabo ashobora kugenda akagira nk'ahantu ajya mu rugero cyangwa akaba afite umwiherero ariko kumanajinga ibikorwa bye biramvuna mba numva nasaze bimwe ibyo yirukankamo usanga akenshi ndinda kwiyambaza abo tubana mungira none nkaswe we ari iminsi 3 ingahe azahita agaruka nkaswe we noneho uvuga atekereza ko umugabo atagihari rero ni ukuvuga ngo gusohora ariya majwi ni ukuvuga ngo bafite aho baziraniye kuko ntabwo turi bukiburengagize bafite ahantu baziraniye bafite aho bahuriye bafite n'imbehe bicayeho bajya bashoramo amaboko baraganiye bashoramo amaboko barasangira ahubwo umwe acura undi bashobora kuba ari imbehe kandi ikoresheje izina rijambo imbehe bahurijeho amaboko mwakoramo noneho habamo ufite itama rinini ngo yise imbehe ahita we akuramo byinshi undi arataka sibyo arataka ati noneho we arancuze noneho rero habaho undi noneho uza kugira gute uza gusakuza kubera ko yacuzwe ati bahurije amaboko mu mbehe imwe uwacuzwe arasakuza ndibaza ubundi nimugoroba twabonye ikiganiro cyakozwe na Pastor Mutesi araza aravuga ati mu bintu byose nemera ngewe ntabwo nemera ko Uwanyana Asiya nigeze muhuza na Pastor Steven nagiye kubona mbona menya bari kumwe ba mu buhamya bari kumwe
atari ko sinjye ugeze mbahuza nubwo abantu bari kumbeshyira natanze passe iwanya na Sia atari ko sinjye watanze passe nasanze bari kumwe ndibaza yaba ari iyihe mpamvu yamenye ko bari kumwe atari watanze passe agasubira inyuma kajya guteranya Asia na Pastor Steven byaba yarabitewe n'iki? Mutesi ni umuhanga w'ikinyoma. Ni umuhanga w'ikinyoma Mutesi. Rero ibyo yasobanura byose ni ukuri kwe. Yego. Ako kutari buhindure amagambo twumvise. Yego. Ni umuhanga wo kwisobanura. Yarabivuze ati urisobanura warangiza ukisobanya. Iyo wisobanuye urisobanya. Yego. Rero nawe kuri iyi nshuro ashobora kuba yisobanyije. Ashobora kuba yisobanyije bigatuma noneho natwe ubwacu hari ibyo dusesengura. Kuko ntabwo ushobora kuvuga ngo ntabwo wahuje abantu kandi warangiza mu magambo ugena ashaka gusubiramo. Wenda muze kure prayinga abantu bayumve wenda banayumvise ariko igihe sinshaka kuyasubiramo mu kanwa kanjye. Ariko ntabwo bavuga ngo ntabwo wahuje abantu kandi ngo nurangiza wowe ubwawe tugufatanya igihanga cy'amagambo. Aya magambo arimo urukozasoni, kwandarika umugore mugenzi wawe nta n'undi bikwiye. Naho kuvuga ngo ntagore wabahuje icyo si ikibazo cyane. Nuko bahuye udukeneye kumenya uburyo mwagambaniye umuntu kugira ngo mufate amajwi yanyu muyasore hanze. Nicyo cyihutirwa cyane kuruta kandi kidakwiye. Kuba mwaricaye umwaka wa romantike kuri mugenzi we akamuha urukundo akamuha keya byo ntago bitureba. Ariko kitugiye ukindeba nuko wabizanye hanze. Yego. Kandi uwo baje kubibwira ni umupfakazi, ni umugore waguye mu maboko y'abantu atazi. Yego. Ariko kuba Mutesi yabikora nta cyahomba. Mutesi nta cyahomba. Erega ko yabikoze kwa kuyubatse yamaje kubona umugabo. Nta n'icyahomba. Buriya urugo rwe ntacyo ruhomba. Kuko umunsi adahomba nuko nubundi induru ajya gushaka rwaba urwa kabiri hari induru, rwaba urwa gatatu ni induru. Rero nta kintu na kimwe ahomba. Iyo umuntu atagira icyo ntuzarwane n'umuntu utagira icyo ahomba. Utagira icyo ahomba buriya agiye guhangana araguhombanya. Araguhombanya. Rero uzirinde cyane. Ati utagira icyo ahomba arihombanya cyane. Araguhombanya wowe. Uzirinde cyane. Nkibaza nti Pastor wenda wowe uri umubyeyi. Reka mbitware muri iyo sanse wenda bibe nk'ikiganiro cy'imiryango abantu baze kubyumva neza. Wowe uri umubyeyi. Abaye ari wowe uri kumwe n'abana bawe ukumva Mutesi akwise ari amazina nkayo yisasiya nkuru umumama nkasiya wareze abana benshi harimo nabo wagiye ukura mu rugo kubera gukura bakagenda. Wakiyakira gute muri iyi situation Asia arimo? Reka mbanze nkomeze Asia. Icyo nshaka n'abameze nk'Asia bababajwe n'aya makuru. Icyo nshaka kugira ngo mbakomereshe ni ukubanza mukareba umuntu wavuze ayo magambo. Yego. Buriya uburere ni ikintu gike. Uburere ni ikintu. Buriya umuntu ushobora kubona umuntu atambuka agenda yambaye ukavuga ati dore umuntu acecetse anifotoza nakora ibiki ariko ikimusohokamo iyo uhuye nawe mu gihe cy'ibibazo mu gihe cy'uburakari bwe nibwo umenya umuntu ukavuga ati ese uburere n'ubuhe. Buriya nicyerekana ko nta burere. Kuko ufite uburere hari amagambo utavuga. Ufite uburere watinya kuvuga aya magambo kuko waba uzi ko umwana wawe umwana wuriya mwanya rega yo kuvuga ngo umwana wasiya akeneye uburenganzira bwe bwo kutumva nyina atukana. Bwo kutumva nyina agira gute atukana. Na nyina w'abana be nabo bakeneye kubona afite indangagaciro nziza. Ntago bakeneye guhora bavoma ibi bibazo bya nyina yatukanye yatwaye abagabo abandi yiswe indaya yiswe iki. Ntago aba bana ba Mutesi no bakeneye. Abana ba Mutesi ntaho batandukanye n'abana bakwa Theogene. Ntaho batandukanye bose n'abana. Ni uburenganzira bw'abana. Hanyuma icya kabiri ntago bikwiye umugore
hari amagambo adakwiye kubwira umugore ngo ubwire mugenzi wawe, we mugenzi wawe ushobora kumutuka kubera ko mwarakaranyijwe. Abagore bose bapfuye abagabo niko bamera, bamburiranira ubusa. Iyo bapfa umugabo bamburiranira ubusa, umwe ati nanjye ndakwandarika, undi ati nanjye ndakwandarika. Ariko hari umuntu ujya mu bintu watabimenyereye, nibyo Asiya yaguyemo. Asiya yaguye mu biganza by'amaboko yanduye. Yaguye mu biganza by'amaboko yanduye, avuga ati ngwino tukwereke. Urabona iyo umuntu avuga ngo ujye mu rusimbi, ujya mu rusimbi muri beti bakwereka uburyo harimo amafaranga, rero bakagushuka bakakujyana kugira ngo akwinjizeyo. Rero nawe nicyo Asiya bamukoze, bamugezamo. Hanyuma pastor, reka wenda ngaruke kuri uno mugabo nawe witwa ngo ni Pasiteri Steven, uvugwa muri ibi bibazo byatumye abagore uko bomba ari babiri bashyamirana ku mbuga nkoranyambaga. Ndibaza uyu Steven we abantu bakomeza gufate nk'umushumba, ubundi se mwigeze mubona hashumba? Ariko ngo nawe ni pasiteri. Yes, gishobora kuba ari izina umuntu yitwa n'uburenganzira, nawe ubwawe warigita umwana wawe wabyaye ukamwita pasiteri, nta kazina. Ariko ntago tubona aho bashumba, kuko aba ntago tubabonye bari mu rusengero ngo barwanire mu rusengero. Hari ibirego byinshi biri muri RGB by'abamatora abashumba barwane mu rusengero, barwana iki. Ariko abangaba nabo kuri iyi mihanda, rero ayo ngaba nibo baro barwanira ngaha. Ntabwo turi buvuge ngo ni pasiteri wahuye n'ibi, nyine niko yitwa, ariko siwe nyirizina, ko nta pasiteri. Urumva icyo ndiho nkubwira? Ndi kukumva cyane. Nta pasiteri ukora nk'ibi, nta pasiteri wabaganira n'umuntu ngo narangiza ajye kuri kodinga, narangiza nawe atubwambure bwe hanze. Nawe ntabwo wari umupasiteri, nayo ndangagaciro ya pasiteri ntayihari. Rero uyu mugabo nawe ntaho atandukaniye na ya ndangagaciro nahoze mvuga. Hano hari stati ya Steven ejo yanditse kuri Pastor Claude, agira ngo nyisome mbere yuko nkomeza ikiganiro. Ni stati mbi cyane, irimo umujinya, irimo no kwihenura cyane. Yanditse avuga ngo nk'uyu mupagani ibyo yamvuzeho ansebya, ibyo atazi agacuruza ntibihagije, nk'ubu aranshakaho iki koko? Uwa mupagani we ngo ni Pastor Claude. Reka twibaze hano, ari Pastor Claude na Steven, ku ruhande rwawe ninde mupagani? Ntabwo twigeze tubona igitsina cya Pastor Claude kuri social media. Nta nubwo twabonye amajwi yari kodinze harimo n'ijwi rya Pastor Claude. Yego, Pastor Claude yanuye umuntu aho yanamye. Iyo umuntu yiyanitse baramwanura. Claude rero narababwiye ngo niba mushaka Claude igihe cyose akubona akadomo azatera agatebe ku mutwe w'igitanda cyawe, ntago agarukira ku muryango, yicara atera agasonga bugari hehe hafi aho ngaho y'igitanda, aho ugonera, aho uhumekera. Rero iyo umwita umupagani, ntabwo tubona amashusho ya Claude ahangaha, tubona wowe ntabwo tureba ibyo wamwita byose. Kandi none ikibazo wowe ubwawe no wizaniye amavideo. Kwa makuru dufite niba ubwawe ari wowe wafashe video warangiza ukaba ari nawe unazisohora, ukazisohora, umupagani ninde? Nuwakuvuze cyangwa nuwitaye hanze? Irika ntabwo wowe nta wakuzanye, wowe wizanye. Kandi kwizana bwa mbere ni ugufata video. Kwizana bwa mbere ni ukwifata video. Uri uganira n'umuntu ukarya screenshot ukohereza, niwo bwawe banje kwiyanika. Naho uje kukwanura ahubwo harakuvuganira, harakuvuganira. Rero ibyo avuga wakwisobanura, nushaka na kujya inama ko utajya kumwandikaho, kuko Claude ubupagani bwe yarabwemeye. Claude yarabwiye ati ni jyewe, kandi Claude yatweretse uruhande aherereyemo we, atanatwishushanyijeho. Claude ntabwo atwishushanyaho, Claude ntatwishushanyaho uwo ari we n'uwo nguwo. Claude yariye urabimenya ko yariye, akora ikiganiro bigaragara ko yariye. Iyo ashonje umenya ko ashonje. Iyo yanyoye ka energy kakaze urabimenya ko yakanyoye. Avugana imbaraga, kamenya ko yanyoye ka energy yakashyize mu ndasa, nta kintu kirimo, aravuga. Ariko yakanyoye yavuye mu rugo umugore yamuhaye boyiro yanyoye, araza akavuga. Claude agutwaye iki?
Claude twaramumenye twamufashe ukwari ahubwo wowe niwe turo tubaza kuki mutukana kuki mwiyandarika kuki mukora ibi bintu kuki igitsina cyawe cyanamye hanze ugatesha agaciro abagabo bagenzi bawe. Iyo turebye hano tubona abana b'abasore mwese mugenda nta mwana w'umusore wambara impenure ngo yambare agapantaro kamufasha, yambara ibipantaro binini bihisha ubwambure, ahubwo yagenda yareza igituza. Ariko wowe nk'umugabo uraje ahubwo ubwambure bwawe budushyize hasi, sibyo se hore? Yego. Waguha amafaranga wagenda wambaye box Waba mpaye angahe? Ko wiyubashye se uri umwana, hanyuma uyu mugabo ubwanwa bwaje mwimvi si ikibazo. Ubuhe burere baro baba? Ntabwo. Ntabwo. Okay. Hanyuma pastor. Ubu nariye mpamvu Steven yifashe agafata amavideo ndetse n'amafoto ari kumwe na Asiya akayoherereza Mutesi mu rwego rwo kugira ngo Mutesi azayifashishe mu minsi zaza. Ese yaba ari kugira ngo barangiza Asiya kuko yanze ko akundana n'uyu mugabo mu buryo Mutesi bwose yavuzemo ko kuba Mutesi nuze yaramwanze yaranze kurya amafaranga ye. Mutesi akavuga ati ngewe sinarya amafaranga y'umugabo ngo ngende gutyo ati ngomba kuyarya nkaho nyihagaze aho ngaho akagira ibyo dukemura bikarangira. Okay, ntabwo rega Mutesi wafashe aya mavideo ngo ayashyire hanze. Gusa abaye mu muteguro wateguwe. Ariko niwe yahaye Marene we. Yahaye Marene we sino yashyize hanze Marene we. Aha. Aho niho ngiye kuza ndiho ndagenda ngana. Oya. Ntabwo ari aho na nyir'ubwite niwe wayitangiye. Harabo yayahaye yarayabahaye. Rega nta kintu kijya kitamenyekana nubwo wagikora kiramenyekana. Mu bigaragara hari icyo Asiya yariye ahubwo bashaka kumwishyuza kuko ibyo bagombaga gukora bitagezweho. Birashoboka ko hari imipango yabo bapanze bagombaga guhuriramo bagahana Madame Asiya akahabwa uriya Steven akamugira umugore noneho bakabana bakarwinjiramo neza. Rero Asiya we kwera ko umugabo yagomba gutereta akoresha nta n'umugabo udatereta ahonga. Ahonga yarahonze ahonze rero oya yarahonze Asiya koko barabivuga ko yayafashe arayabona arayarya. Ahubwo wari gombaga guhabwa komisiyo yuko umugore nagera mu rugo azahabwa niwe wahwe. Rero ya matungo yabirwaniyemo zabirwaniyemo zibirwaniyemo rero umwe aravuga ya matungo ubwo abantu bayumvise zabirwaniyemo zimaze kubirwaniramo aravuga ati ukangendana utampayeho atondeka bya bitutsi ukarya wenyine aramutuka tukagenda ukarya wenyine ukangiza pasiteri wanjye ukasuzugura ibyo byose abishyira ati wagiye warariye. Umugore yariye rero arituriza ngo nabagore binjije aramwereka ninjije we rero ninjijuke nakumbeza arye. Niyo mpamvu yazanya kandi gapangu avuga aterekana ibingibi mbyirengagize kibaza Bibiliya iza mu binyoma. Ijambo ry'Imana avuga ngo ntukarahire izina ry'Imana mu busa cyangwa mu binyoma. Numbwira uti twari ukuri wese ubwiwe n'iki ko atari ko kuri kwanjye nanone ndongera nkubwire ngo Bibiliya iratubwira ngo ntitukarahire izina ry'Imana ahubwo kuri kwacu ujye kuba yego nawe yacibe oya. Iyo ugiye kwinyuraguramo uvuga urahira ni bibi. Cya kabiri kuba Bibiliya ntabwo ari igaragaza ko uri umwere. Yego. Abantu benshi bazi indembo z'abarangi. Indembo z'abarangi zishingwa abantu bashinga indembo bijyanye yari umuporoso abafite Bibiliya yera. Yego. Iyo ari umukatolika abafite Bibiliya ntagatifu. Yego. Iyo ugewe niza ahantu primaire habaga indembo z'abarangi nyinshi. Yego. Iyo babaga bakubita ka kagoma kabo baririmba utabizi. Yego. Wagira ngo nabarokore ukaba wagira ngo nibo bari gusirimba. Yego. Bakubita utugoma neza cyane
twabwirije mu hakurya iyi ngiyi mu baturanyi bacu za Uganda hari ahantu umugabo wanjye yagiye muri Nyabushozi asangayo bari bafite ururembo ariho abasenge barakizwa barokoka bararusenya mu cyo yakuyemo aho ngaho harimo Bibiliya Kinyankore yego Bibiliya y'urunyankore rwose irahari mu rugo ndayifite none si iyo Bibiliya yakoraga iki rero kuza ukavuga ngo kwiyesagura ukavuga ngo mu izina ry'Imana dore Bibiliya ntabwo ahubwo wihaye mugwiza ibyo yavuze ahubwo tubonye ko ari ukuri kuko umuntu muzima ntabwo wareba ibitutsi n'ibiki ngo ugarukane Bibiliya iki kimenyetso cya Bibiliya ni nko kuvuga ngo dore ndi umwere ndi umurokore ndi iki niba uri umwere umurokore gana mu rusengero shaka pasiteri wawe niba umufite ariko nabwo nta mupasiteri ufite kuba ufite pasiteri ntabwo izi nkuru wazikorwaho 2 3 4 5 6 pasiteri ataraguhagarika pasiteri atarakubaza pasiteri atarakwegera ariko mushaka abapasiteri bahwanye n'irari ryanyu nabo babacuruza bakabariraho hiti yego ariko Bibiliya y'ijambo ry'Imana ku ijambo ry'Imana ngo ndapfukamye rahira ko YouTube ari buyiveho arayivishwaho n'ikize yaba yayivuyeho ntabwo ari gukora ikiganiro urava kuri YouTube ahubwo kugira ngo YouTube igeragara ngo nta nubwo agega musabira kuva kuri YouTube no nayigumeho ko afite amagambo ahubwo rekura izina pasiteri akomeze yitwe Mutezi yego rekura pasiteri va mu gipasiteri va ku izina pastor ubundi YouTube yo ntuyiveho kuko irakugaburira uyigumeho kuko wakwamamaza ibikorwa byawe wakoraho ibintu byawe byose urabikoreraho nta kibazo nabwo nkubwiye ngo va kuri YouTube rwose aha ni ahantu ushobora gukorera akazi kawe nta kibazo nta n'impamvu nta nubwo bagomba kukwanga ntabwo bakwanga aho guhindura ingeso zukora kuko kuri YouTube hari abakunda ayo marorerwa yawe hari abakunda ibyo binyoma byawe hari abakunda uko uvuga barabikunda hari amagambo meza wavuga watanga amagambo y'urukundo wahumuriza abantu neza nawe wajye kwagiye kwa bitangaza imbabazi ariko si imbabazi waye kwa bitangaza baragututse ariko umuntu yabwiye imbabazi wamuhereza urukwavu nk'inshuti yawe akarwa kavangaza kuri twara rwakuze kandi rukuze nyine ntabwo yabara basuzuguye ubwo ntabwo urukwavu ntacyo abenshi babyise imihamuro ntabwo iyo umuntu aguha oya nta imihamuro kuko icyambere cyo iriya ndirimbo ifite ibitero ntabwo umuntu yaguha imbabazi ngo agucyurire yego imbabazi hirya y'imbabazi nta kindi ugomba kwegera n'Imana ubwo yitubabariye ntabwo yongera kutubaraho ibyaha rero iyo haye umuntu imbabazi ukagera utera igitero wongera wagera kundi ati nawe ngo ufite iyi ndirimbo karirimba wagera kundi ati nawe ngo ufite igitero cy'inyuro y'ibyo bamukoze kubabarira n'ikize twese se nta badututse twese nta baduteye amabuye ariko nta mpamvu yo kwirirwa gutera nawe ariko kuriya kujya gusura urwo rukwavu rero baranabo n'umuhaye nabo bakoze amakosa bamagasa urukwavu bamurusha hari umutungo bamurusha igihe umuntu agusura yagira ikintu yaba yakuzaniye mu rugo umwana papa bitangaza bakorwa ku mutima ukavuga ati nanjye atava aha hagize akantu muha nanjye mu byo mfite kandi yarajyanye kamera ni ukwiyererutsa yajyanye kamera buriya urabizi uriya kamera tuyijyana ahantu bitewe n'abadutumye iyo umuntu yadutumye akaduha ibye tujyana iki kamera kugira ngo tumwereke ko ibyo yadutumye twabisohoje yego ntitujya tujyana yego ariko ibyo tutahawe tubitanga nta mpamvu tubitanga nta na kamera iriho rero kuba yaragiye hariya nta n'ikibazo no guhumeka nta kibazo ariko ibyo ntashaka ikintu cyambabaje wenda uri hagati aho ni uko yasuye inyuma akajya kubwira Pastor Claude ngo yahaye papa bitangaza ngo 2 miliyoni upapa bitangaza n'umuntu witwa Pastor Claude ntibavuga rumwe kubera iki ni ko yari izo miliyoni n'imbeba kuko yari izo miliyoni 2 se ngo yamuhaye ngo 2 miliyoni ngo papa bitangaza rero nawe Claude aramubwira ati dore yariye wenyine utampaye warareye kuko Claude bamutwerera 10,000 mu bukwe akora ubukwe ibo mutese mutwerera 10,000 10,000
sibyo ni ibihumbi 10 rwose yamuhaye muri envelope yamwicaje kuri kamera aramutwerera intwererano yo mu bukwe bwa Korode rero urumva gufata miliyoni 2 ukazihereza bari bamututse kandi Korode yaramuvugiye inshuro nyinshi ni amakosa nabwo urumva yaravuga ati umuhaye 80 yagiye kubeshya Korode yabahaye 80 yabahaye 80 ko twicaye inyuma ya kamera baranganiriza ati 80 yazanye tike 80 nawe ubaye uri umuntu ufite abana bari makeya wayarya iminsi oya ariko nubwo ashinzwe ariko kubamara inzara niba yaranayabahaye kandi nabo nyine aricyo banze kubuntu yagiye kugenda basibye inyuma bakavuga bati yidusebya yaduhaye nubwo twabimenya nanone kuba yarabahaye nayo 80 Mutesi Imana ishimwe nabwo Imana ishimwe ko yabahaye rwose pe mumushimire ko yabahaye yego ibyo bihumbi 80 umuntu wari utegura ubukwe ngewe ndavuga ukuri uko kuri rwose nta na hamwe mbogamiye kuba Mutesi yatanze 80 kwa Papa Bitangaza yari wategura ubukwe ndabuzi buravuna narabuteguye ndabizi buravuna iyo uri mu gihe cy'ubukwe nubwo ryaba igiceri kimwe cyangwa ikingorongoro biragoye kugira ngo ugitange ariko kuba yaragiye ibihumbi 80 birimo makaritanga y'amata kuko yasabye igikoma harimo umufuka w'ifu y'igikoma niba yarasabye igikoma akaguha 80 shima yo ngayo ko ntayo wabyiniye nta nayo wahingiye ni uzi uko yamuvunnye hanyuma rero kujya kubwira Korode ko yamuhatanze miliyoni 2 umugabo utiraririye nyine ntabwo akora bya bindi nawe rero bafite aho bahurira bura Korode na Mutesi nagati gakubiranyije kandi nibo baziyesurana umwe atega undi akongera akamutega undi akamushibukana akamushibukana Korode rero hari ibyo yogosha hari n'ibyo asokoza kandi ngo umungana Robert umugabo aragera undi agira undi akagira ubwo nuko hanyuma pastor reka natwiganire wenda wowe muri iyi minsi turimo dore ko uyu mama yari amaze iminsi akoze ubukwe wenda wari umubyeyi umaze igihe wubatse ibi bintu urabona umugabo bakanye na Mutesi ari buze kwihanganira iki kintu cyo kuba umugore wagenda avugaguzwa abagore bagenzi banabatuka bita amazina y'ibihomora n'ibindi bigiye bitandukanye kandi nawe yubatse vuba terwa n'umugabo wari we abagabo bose niko banga umugayo umugabo winjira pastor buriya umugabo wavuze ngo ubukwe bwanjye ntibwaba Korode ari muri rusengero mu muhanzi mu musohore hano asohoke uretse uriya mugabo azi Korode cyangwa ni Mutesi wabivuze uriya mugabo ntabwo azi Korode ibyo ntabwo nzi ibyuriye ariko nta wundi muntu uzi Korode usibye Mutesi Mutesi buriya Korode na Mutesi umwe azi inkovu undi afite niyo ko umuntu agira inkovu twegeye nshobora kuba ndeba inkovu yo mu maso ariko buriya Korode azi inkovu Pastor Mutesi afite yibanga kwiba ahantu yambariyeho umwenda twe tutazi yego na Mutesi azi inkovu Korode afite ku mubiri we twega tutabona rero niyo mpamvu mukubite ariko mugira gute mwigirayo tumukubite tumworoshye hanyuma rero kuba umugabo wa Mutesi niwe uzi amahitamo ye kuko yagiye gushaka uyu mugore abizi neza ko ari ku mihanda kandi avugwa yego yaravugwaga ahubwo niyitegure agire gusa afite umugore w'umuhanga uzi kubimwamwanya azabicurika bicurangure azabisokoza amenye no ko ari buze kubyogosha ku ruhande rero kuvuga ngo ntabwo ndi muri baravuga ngo ejo arasenye oya nta nubwo ibyo mwifuriza rwose ariko nk'umugabo ni uzi icyane kuko umugabo mwinjira ntabwo atanga itegeko nk'umugabo wasabye umugeni akamuzana mu rugo ariko abo bantu bose baratandukanye rero umuntu urira ku gisorora ataguze urya mu gitanda ataguze ntabwo ari kimwe n'umuhungu wihirinze akayakora akayapagasa arabibungabunga ibyabo rero ni ibyabo imihanda yamushatse abizi nawe kuko nawe yabaye umusitari yamamara ku byiza akamara ku bibi buri kintu cyose kiraho icyo dukeneye abagabo b'inyangamugayo mu gihugu cyacu nibo dushaka badakoze isoni perezida wacu dukeneye abagore b'inyangamugayo badatesha umuco igihugu cyacu rwose icyo nicyo tunashaka dushaka kuruta ibindi kwanza si icyo mvugira numva ntashaka ni aya mabi yanyu muzana muri sosiyete abana bacu bakayumva
abanyu bo babaye ibitimbe mu mitima yabo ngira ngo sinzi nuko bifata ariko mugerageze babana b'abasore bicara bakavuga ngo tuzashaka kuko ati sinashaka umugore umeze nka runaka gusa nishaka umugore akajya ahora nca inyuma kubera ko mwirirwana birwa bacana inyuma hano undi akavuga n'umukobwa bati sinzashaka sinshaka umugabo umeze kuri ejo bizagenda gutya ugasanga rero ibyo ngibyo nibyo na leta idashaka nabyo bidakwiye. Hanyuma ubu ngiye kubaza ikibazo cyatangaje abantu benshi, ikibazo cyatunguye abantu benshi, ikibazo abantu benshi bibajije mu kiganiro Pastor Mutesi yakoze. Mu kiganiro Pastor Mutesi yari yakoze ku mugoroba yaraye afashe Bibiliya mu kaboko k'ibumoso. Ndetse no mujya kurahira twe ari kurahira bimwe mu byo yakoreye Asiya yarahiraga afashe Bibiliya mu kaboko k'ibumoso. Ubundi wa mugani yaba koko ibintu Mutesi akora umungani w'ababyandika muri comment birimo imbaraga z'abarangi ngo dore ko ibyinshi mu byo akora bigaragaramo imbaraga z'abarangi cyane cyane. Urakoze ntabwo ndi buvuge akaboko yafatiye mu Bibiliya kwa ko abaho umuntu ukoresha imoso njye umwana wanjye w'imfura akoresha imoso urumva na kamera umeni wanjye akoresha imoso wabyumvise abo bakoresha imoso umuntu wese agira ubuse ko mfashe iyi mikoro nkayikoresha nkayifatishije imoso nizambaraga za mukobwa kw'ibumoso ariko barasimburanya buretse nkubwira cyane iyo tubwiriza hari igihe ufatisha akaboko kamwe karangiza kakaruha ugafata kandi ukavuga ukongera ugahinduranya icyo si cyo kibazo cyo turi bugendera kuko abantu baha namwe mureba niyo mpamvu mutajya mumenya n'ukuri mutajya mumenya n'ababashuka n'ababaroha mukunda amatiku mukunda byacitse ntago muzi gusobanukirwa ikibazo saho yafatiye Bibiliya ikibazo ni uburyo Bibiliya yaje muri saga yaje muri bibi ikaza mu kibazo cyo gutwara abagabo ikaza mu kibazo cyo kurahira nicyo ge navuze ngo ahangaha ho ntago biri budutera ubwoba nta mbabazi abazi gusobanukirwa nta mbabazi kuno gutera imbabazi yerekane ko ari mukuri akoresheje Bibiliya ariko navuze nti biragoye kurahira Imana mu izina ry'Imana ntukarahire mu binyoma ukuri kwawe kurimo amagambo y'utwumvise y'ibitutsi ntago akwiye gufata Bibiliya uze ko hano uyirahire kuzana Bibiliya nshyashya bishobora ko ari abana bahaye muri mariage yabo kuzana Bibiliya ni ukutwereka yuko uri mukuri kwiza ariyo mpamvu Bibiliya yutanzeho umugabo ariko naberetse ni ibyo byo ntago turi bubitindeho ahubwo biratwereka ko biranashoboka ko kandi ibyo Mugwiza yavuze ari ukuri kuko Mugwiza niba yadeklara akavuga ati genda umurangi birashoboka ko bahuriye azi ibimenyetso byabo ariko ntabwo bikwiye nakubwiye ko mu barangi bajya bakoresha Bibiliya bajya bakoresha Bibiliya rero ntabwo icyo ari ikimenyetso gikomeye cyane cyuko turi kwizera ibyo wavuze kubera ko wazanye Bibiliya umuntu wese ufite ubunyangamugayo agira yego cyangwa hoya yego cyangwa hoya ntabwo rero Bibiliya iribuze kutwemeza kuko abantu bose hafi ya bose n'abantu banyandikiye bambwiye ati iyi Bibiliya nkubitana rero n'umuntu umwe uri hano hakurya n'undi uri za Karagwe kubwira ati twebwe dusenga mu barangi ariko tugendana Bibiliya sibyo Bibiliya barayifite rero Bibiliya nk'umuntu kereka abana nka bamwebwe mutazi ibintu by'Imana umuntu aza ngo ndi pasiteri yaza n'iki kandi ntukurikira imbuto nibyo biri buze kubemeza ariko ntabwo iyi Bibiliya iri busibanganye ikintu twumvise mu matwi yacu ntabwo kiri busibanganye ibintu byawe anza nabwo turi bukugereka ibya Steven afite ibye Asiya afite ibye ariko wowe cyawe nicyo wavuze sabira imbabazi icyo wavuze sabira imbabazi ku bitutsi watutse Asiya sabira imbabazi uko wakojeje isoni abanyarwanda uri umubyeyi kojeje imbabazi abanyarwandakazi abanyarwandakazi n'umunyarwanda kwavuka mu Rwanda saba imbabazi izina Pastor wakutesheje agaciro nibyo nusanga nituma ku muhanda uzambwe ngo Pastor ntago bikwiye numbona nambuye umuntu ntago bikwiye yego ntago bikwiye Pastor agira indangagaciro agira uko yirinda agira uko yitwara kuza rero gupfukama ukazamura amaboko kanga Yesu wapfukamye inshuro nyinshi muza adapfukama se buri munsi arapfukama yibuke kamisha abandi n'abafana be bagiye bamubwira ngo ntukongere kuzana izisaga ariko aranga kazana isaga ko buri munsi arekura rokete kari kuri China icyakabiri
wenda nubwo utakimbajije ushaka kuza kukimbaza sinemera izi message zavuga ngo bagiye kunyica. aho niho nashaka kuhita njya ndimo ndashaka kujyana no kuri ikiganiro mu masherene yakoze ninjira noneho no muri ibi ngibi ari kuzana ama message avuga ngo bashaka kumwica. Nkibaza izi message umuntu wazandikiye Mutesi hatariho izina hejuru na nimero ihere itangirwa ngo nimba ari 260 na kangahe iyo code nye nayishatse mbona Kode yangahe? 267 267 267 se i Bugande nabonye ariyo iri muri ntuza nabonye ari iri muri screen y'ikiganiro yakoze 260 na kangahe na karindwi niyo y'Ibugande kandi Mutesi nk'umuntu wabaye Bugande abantu benshi muri comment bashobora kuba banditse bavuga bati iyi nimero ishobora kuba ariyo wakoresheje y'Ingande. Icyo rero nanone ari naho ndibuze kugarukira muri comment umuntu yanditse avuga ngo ibi bintu uri gukora wibuka aho wataye umugabo ukamutesha umwana n'umugore we ukamutesha umugore n'abana be n'urubyaro ukabura aho ngaho uri muraririra abagabo babandi. yataye Mutesi yataye se yatesheje ibyo abagabo bamutesi ntiwabarondora na computer ntiyababara sibyo ntago wabarondora nubwo ushaka ko tubajyamo we yivugiye ko akunda abagabo akunda umugabo yabonye umugabo rero reka twe kumusenyera twe no kujya muri ibyo yewe ikibazo iyo umuntu akwanditse avuga ngo nzakwica dufite amategeko kucyatagana inkiko utagenda mu nzego z'ubutabera akazibwira ati dore iyi nimero uyu muntu arashaka kunyica Kabaganda ari abaturanyi uyu muntu akoze ibintu ntago bamucyaha i Buganda hangaha hano Rwanda bahererekanya inkozi z'ibibi biroroshye maze no muri Amerika barakuzana. kuki niba bashakaga kukwica kuki waje kudusomera izo message ariko yavuze ngo isaha n'isaha ashobora gupfa niba ari isaha n'ishaha najye kwishinganisha byari ibintu bajyaga batera ubwoba bakareba inzego z'ubutabera bakazitera ubwoba na za ribu ariko nabonye nta n'abantu beza nkabo yubasanze bagukemura ikibazo neza cyane. wanyemerera iyi message ngisomera abantu ivuga ngo iki message ya mbere yari yazanye yari kuri 237 message ya kabiri azana message ya 237 ivuga ngo wanda yawe wambwa akazi we ndaje 232 zo muri Kongo igihe kingara kuri iyo message nugutera imbabazi akareka ko afite ibibazo uyu nicyo ngure ngo wabaho umuntu w'umuhanga mu byakora n'umubwiriza arabivuga nukuvuga ngo we arashaka kwerekana ko nawe amerewe nabi ariko dorire bantu munkurikiye dusesengurana iki kintu yego iyi message ni ya kera imaze n'igihe kinini cyane maze igihe kinini cyane abantu nibabyuka baraba barayibonye kuri stati kera mu mwaka washize yewe stati nazo narebye ariko nayumvise isomwa yaje kubwo ibiganiro ba Juste bamukoragaho na ba Vitali umunsi ba Juste bajya kumupfukamira abakora mu mutwe ni ibintu bavuga kuri pastor babyandika ko ntago nimero yaba itariho umuntu no kuri profile nibe ngo hariho umuntu ibyo nta nubwo pastor Mutesi yakwiyandikira akandika gutya muri bino ubwo audio ukabona bandika gutya muhereze mikoro uwo muntu numva ibyo avuga nyine ngende kuvuga ni abantu bari kuvuga ngo ni pastor Mutesi wiyandikiye hano ho nago nabihamya bitewe n'ukuntu urabona ukuntu yanditse hano nk'urugero ngo ubwo audio mbese bigaragaza ko umuntu wabyanditse ni umuntu utarize pe kandi pastor Mutesi ntabwo nzi ko ari kuri urwo rwego kujya kandika gutya sinzi nimba wayisomye message ngo urebe ngewe izo ntabwo nazisoma ko ntabwo zingira mu mutwe ntabwo zingira mu mutwe icyo mvuga iyo message ni za kera ko nazumvise kwa zimaze igihe nazumvise kwa Bosco Empire sibyo nazumvise mu gihe muri za saga za mbere bavuga ko bagiye kumwica ariko niba bagiye kumwica nta nubwo dushaka kwapfa rwose turamukunda rwose pe nukuri pe kandi uko nukuri ko n'umunyarwandakazi nta nicyo rapfase ngo dutunga ibye ariko naga n'ubutabera izi message bazigire gute bazigenzure banagenzuriye umuntu umutera ubwo bamushirireho n'uburinzi bushobora gutuma batamuhohotera. Icya kabiri ntabwo numva uburyo umuntu avuga ngo nzakwica adashaka mu mwanariza akakantu nzakwica kubera ko igihe cyose utazareka kuvuga Pastor Claude nibishaka na Ezekiel umva ikibazo hano kiri aba bose ivata ry'abavuye mu kanwa kuri izi YouTube kuki atavuza abandi bantu
akavuga we ni mu rwego kugira ngo inkuru ze zihora ari episode aragira ngo nibishaka ntabwo ajya ava ku mihanda ni ukuvuga ngo mu kanya rero yaba nibishaka yaba Claude bo basanzwe n'ubundi Ezekiel we n'ubundi azarasa uri Ezekiel nta hakwa hariya ariko abangaba bafite uko babanye nawe kuko umunsi umwe bamuvugiye neza undi wabamwa bamushwanye nk'aho wenda bayabishyuye makeya wenda bavuganye ntibayasoze ariko barabizi ko Claude na yanzika kuvuga arongera muvuga zani ariko aranabizi neza ko ubushize yaye nibishaka 50 ajye kumusemba bazi atumye Joel Uyobokamana nibishaka amubwira ati wankoresheje amakosa mbere ariko ubu nzapfa ntongeye rero nka nibishaka umuhanuzi we na Claude nka musaza w'umujyanama w'umukuru hakaza Ezekiel wanze gupfukamira ntabwo cyatavuze abandi hari abandi cyatavuze Juste cyatavuze na Mugwiza wirirwa umuvuga ahubwo ko Mugwiza ari umwasa ko atavuze Jihadi utera gatebe sibyo agatera agasonga bugari akaguha ukuri ko atavuze Mama Sharirene wavugishije ukuri katakuvuze jewe warabizi ko mu kanwa kanjye atashobora kumvuga warabizi arijundika iwe ndarura kuko avuga ko iyo uvuze umuntu ubumwamamaje ngo ntiyamvuga kuko yabanyamamaje ariko kugira ngo namamere mu kanwa nkaka nabireka kuko nta hiti nshaka uwundi we arampagije rero izi message ko yafata indi telefone je nigeze kubona umuntu ufite telefone arambwira nsanga aba hakurya y'Ubugande kandi akoresha telefone y'Iburayi yakoreshaga y'Iburayi rero ibi ni ibintu byoroshye kuko ahantu hose ahafite abambasaderi bashobora kumuha nimero message rero ntabwo ari cyo gisubizo kubera ko izi message zishobora kuziyandikira ariko reka mvugira ijambo nkuko Imana yabwiye Gahini umuntu uzica Mutesi Imana izamuhana yego wakwica Mutesi rwose Imana izaguhana Imana yavuze ngo Gahini yavuze Imana Gahini yabwiye Imana avuga ati Imana igihano mpaye kiraremereye igihano mpaye kiraremereye ariko aho nzajya mu isi bazanyica Imana iravuga imushyiriraho bura niho visa yatangiriye irangije Imana avuga ngo uzica Gahini azaba ikivume azapfa rero nuzica Mutesi umurwanyirije ibi rwose nawe Imana izakuhane ariko tutirengagije ko aba bose bashyize ibintu hanze bakwiriye ko ubutabera bushobora kubagenderera bukabareba bukabasura bugakiza Mutesi ntapfe kandi nanone bukarenganura Nasiya nibyo bizagira umumaro kuko ibi ntago ari umuco ntago ari ikintu gabanya amarere ugabanye kugira ngo umuntu wese abore aho uca hose umuntu wese arakuvuga undi wese akakuvuga kuko utuma abantu bakuvuga gituma abantu bakuvuga n'inshuti zawe nese ari inshuti ye na Masharene gakeye nose kukiwe yarebye Masharene buriya niba ubwe yarafasha akarera abana be erega kugeza uyu munsi biragoye ko twamufata ijambo Masharene nta muntu umwe wamwita nta muntu so mu divorce so wasenye we yego yaratandukanye ariko ari mu nshingano ya Bibiliya waricaye ntarongera gushaka aha navuga ko umugabo wari Yesu yareze nashaka uwo ari we wese yareze abana be sibyo abana be ariho arabarera arabafasha ariko afite guhugura uyu nguyu uhora mu bagabo nk'impinja uhora mu bagabo nk'impinja wabaye mu bagabo washenye ariko icyo mbwira Asiya urize ubonye inshuti ubonye ugendana nawe uko ahinduranya abagabo agahinduranya imyenda nako nawe agomba kukwigisha kuhinduranya abagabo ubwo rero ubonye icyo umwigiraho va ku giti dore umuntu hanyuma pastor abantu benshi bagarutse bavuga bati umugabo witwa Sabe n'umugabo witwa Gafaranga ibyo mwakoze nibyo ku ruhande rumwe birakwiye bitewe n'uburyo mwabanye na Mutesi akari namwe muje kumwiyanikira nkibaza kuba Gafaranga yaje noneho cyangwa se Sabe agahostinga Gafaranga akanenga Mutesi cyane akanenga n'ibikorwa yakoze nk'umwe mu bantu babaye ku isimbi Mutesi uvuga ko hari ibyo yafashije isimbi pastor ibi bintu byo wabyakire gute kubona no Sabe nyuma na nyuma yifasha akavuga ati umugore nka Mutesi kwanika uwanyanasiya ntibikwiye uri incakura ndetse uri n'umugore ugira amabi
ya urakoze bariya ni abagabo burya umugabo hari amagambo yakoresha ariko twebwe ngiye nkajya nk'umugore ntakoresha ngewe ntakoresha ariko nabo bashobora gushyira mu busesenguzi bakareba kandi ikiranga umuntu wese urumva washaka ko sabe cyangwa agafaranga bashyigikira ikibi oya umuntu niba akoze ikosa agakora icyaha agomba kunengwa niko biteye yego agomba kunengwa kubera ko yakoze amakosa numva rero ahubwo bahasohotse neza bahaserutse neza dore ko sabe we asa nkaho yahagarariye umuryango wa Theogene Pastor Theogene ababa hafi yaramufashije mu bihe byose yagiye amufasha ntabwo rero kuri jye numva umuntu wese waza kwamagana iki kintu numva ari byo ntabwo tugomba guhishira niyo mpamvu nanjye nababwiye nti hari ibiganiro namvaga ntagishaka gukoraho naberekaga mfite ibyo nkora byanjye namvaga ari byo ndimo ariko nkurikije umusanzu nanjye ubwanjye bitewe n'abantu bampamagaye n'inzego bwite za leta zampamagaye inzego runaka bashinzwe cyane cyane usanga harimo wari ushinzwe imibereho myiza y'abaturage ntari buvuge ari iri mu rwego runaka nkirimo nkubaza ati ese yaba ari iyihe mpamvu n'uyu munsi twabonye agafaranga nasabye by'umwihariko noneho baza bari mu ruhande rwa Siya bagatirana uruhande rwa Mutesi ndetse bakanavuga ko Mutesi akwiriye guca bugufi akagenda akajya gusaba imbabazi mama pasiteri Uwanyana Asiya ya nibyo nari ndo nkubwira mu by'ukuri nibyo kuko biriya ni nko guhana n'abagabo ese koko ubonye umuntu agutukira umugore Asiya afite baramubi ubonye umugore wawe bara n'abagabo ubonye umugore wawe bamutuka bira bitutsi byakunezeza erega burya ngo imbeba irya umuhini yototera iki isuka ashobora kuba uyu munsi yatuka Uwanyana ejo akazagwa ku mugore wawe mugendana nawe nawe ugasanga arakwadukiriye utukara ibitutsi nka biriya ntabwo yatinya no gutuka umugabo ibitutsi nk'ibyo ibitutsi nk'ibyo ngibyo kuba ariko nigeze kumva ibitutsi hari ibitutsi ariko banza ari n'umuhanga mu gutukana umuhanga mu gutukana kuko nigeze kumva amawodi yageze kuri 3 y'ibitutsi yatukaga uriya mugabo we batandukanye b'i Bugande numva ni umuhanga banza yarasomye icya gitabo cyo kwa Mpangara ngo hangare mbyumvise umuntu wari ubimaye ndamubwira nti kuraho ntabwo bikwiye rero hari umuntu uri ufite ubuhanga bwe rero kuba bari abagabo babivuzeho nta muntu utakwamagana ibi bintu yakoreye Asiya kandi noneho wabikora nawe ugabikora nawe arabikora yaba gutwara abagabo abandi arabatwara bakurya amafaranga y'abagabo arayarya yes arayarya ko ushobora kumusanga ahantu muri kwe yicaye aho arya ifi kandi ari kumwe n'umugabo utaruwe none se ngo se amafaranga ntuburi wamurya babwiye se ko iyo fagitire ari wowe uyishyura cyangwa uwo mugabo niwe uyishyura kandi uwo mugabo se uyishyura se ushobora no gusanga mu rugo rw'uwo mugabo barariye ibishyimbo ingegene z'ibijumba n'ibiki byose ariko akabikira uriye rero ntabwo twagomba kwigira beza kubera ko gufata undi kuko ataguhaye biriya basangire ku mbeho umwe acura undi ubwo abantu banakomeza ibitego inkuru ngiye kuzazana ngo y'agafoto uyu mumama yicaranye agasikoro gakomeye nayo nshaka kuzazana muri iyi minsi Pastor Mutesi buriya ngo ajya yicarana akagegena ku gacupa buriya naryo nzarizana mu minsi iri imbere reka ryihorere ntabwo wakora ibintu nk'ibi utanywa inzoga ntabwo waba wakora ibintu nk'ibi utasomye ku nzoga hanyuma Pastor twabonye mu mashari noneho nyuma na nyuma aracyaha aravuga ati ese koko wa mugore we reka twemere ko utanga pase z'abagabo ko iyo pase washimiye mugenzi wawe utayihaye ese nimba iyo pase mwarashwanye wari ufite uburenganzira bwo kuzafata umugore mugenzi wawe ukamwanika kuri hano byongera ari umupfakazi ko twe twashenye tukabyemera ko twashenye ngo zatunaniye ntabwo wari kureka mugenzi wawe yashaka uwo mugabo basi bakaninanwa ariko utagiye kuba birantega mu rugo rwa mugenzi wawe ngo ese uracyakorera Yesu cyangwa imyuka bakuvugaho muracyakorana azamusubize kurigira neza
ariko urumva ko mu masherene yabajije Mutesi nawe azamusubiza azamusubiza se hanyuma amasherene nawe ko yadukiriye Mutesi ibintu abantu babyakira ariko buriya mu masherene ari ibintu ntabwo buriya mu masherene agenda wenyine agenda wenyine aba wenyine ntabwo agira igikundi cyabo ndakeka iki kigurupe cy'aba ba divorce turamubona n'ahantu wamubonanye n'abo bagore twamubonanye yagiye muri anniversaire ya Sia yonyine ntabwo ajya agenda muri ibi gurupe ntabwo ajya agenda nabyo niyo mpamvu rero uriya aranamuzi bihagije uko amuzi rero numva inama yamugiriye n'ibyo yamubajije azamusubize azamusubize ariko birashoboka ko iyo pasi atari kuyifata kubera ko we yarafite ariko baziranye kera atarabona n'uyu nguyu afite baziranye kera rero ashobora kuba wari uzi ko pase nayo ubwayo ushobora kubana nayo n'umuntu piyese zigasaza zikajogoka ikasigara uzi iyo ufite imodoka ukayigura ari nshyashya ukagira igihe ukumva ntukishaka piyese zarajogotse muzigera zivuga ko icyo ukora ni iki nawe witajyanye mu nzuma harya ujya kwikurisha mu gatsata yarashobora kuba iyo pasi nayo kuri we imeze nk'injyama yanze ari wayijyana mu gatsata icyo yanze agereza siye ako nako nagasuzuma pasa ndimo ngana ku musozo w'ikiganiro cyanjye nihe nama ushobora kugira aba bagore bombi ndetse n'inama muri bugire uyu mugabo uri mu gihugu cya Amerika ukomeje gutuka abapasiteri bagenzi be bari mu gihugu cy'u Rwanda umupasiteri uri mu gihugu cya Amerika utuka Stephen ari kwandika abapasiteri ba Claude bari kumushaka kumamagara akabatukira kuri stati none se icyo nyine ni icyo abari wababwira nuko iyo umuntu yakozwe n'isoni agomba kuvuga nabi kugira ngo yirenganure ariko ni ikimwaro ibyo byose ikindi aba bagore navuga ngo musigeho kandi ndakomeza mbibwire Asiya ntakonye ntazasubize Mutesi asigeho na Mutesi nawe wihana usaba imbabazi byo kuza wigira umwere ubireke kuko nta mumaro byatumarira ahubwo garagaza indi sura ntabwo umutaro kuva kuri YouTube garagaza indi sura nk'iyo wagaragazaga utanga ubutumwa ubwiriza ukora iki ariko ibi nanone umenye ko warengereye wakoze amakosa ntataka nkurimiraho ntabwo nkwanga ariko uvuze ko nyurugo yapfuye ntabwo ari umwishe biratubabaje nk'abagore biratubabaje nk'abakozi b'Imana biradutukishije bwashize umuvugizi wa RIB yarabihanije yihanije Claude na Mutesi yihanije Mutesi ariko buri munsi muhorana udushya Claude wenda yivugiraga ibyabaye yaramaze iminsi imbere muri M23 avuga ati birakomeye none wowe rero urekuye amagambo y'ibitutsi ubuse koko RIB irongera batumira ibicaze niba mutumviye RIB murumvira abana ari nk'abantu nigeze kubona comment ku kiganiro umuntu yambwiye arambwira ngo se ngo washatse abo bagore ngo ukaganira nabo jewe ngiye kubwira Mutesa ntuke abantu bose bandikira Mutesi bamugira inama arabatuka ariko ngarashishurana pe arabatuka yahinza agahita asohora ikiwodiyo ni umuhanga mu mawodiyo jye sinyananga wodiyo noneho akagutuka ariko inama twayere 2 na kangahe tumugira inama uribuka ndi watuva iburasirazuba twari tuvuye Mutara sinzi nkuru Vitali yari yamukozeho agahamagara Vitali twari tugeze Nyagasamu aramuhamagara baravugana bitambwe ati gihe cyose uzahinduka ukareka gutukisha izina pasiteri nzareka gukora inkuru yaramushubije yari inyuma yanjye mu bitugu aramusubiza amwe ngo iryo zina wanga ko mvuga rero iryo ushaka ko ndekura niryo ringaburira niryo rindisha niryo ndisha niryo ringaburira rero niba tumviye izina mbwo nshubije uwatanze comment niba adashobora kuba yakumviriza inama dutanga hano n'abandi yumvire n'iyamamashene yumvire n'iyabagafaranga yumvire n'iyabasabye yumvire n'izanjye nazimuhaye sinigeze mwataka sinigeze mubwira nabi yumviriza inama biragoye ko jewe namwandikira ngo anyumve
kuko uyu muntu yambwiye ngo abagore bombi urabashoboye niba uri umukozi w'Imana hari uwo wegera n'uwo utegera ariko ko nta muntu umwe ntegera ariko Asiya we nabashije kumwandikira yego aransubiza tuganira amagambo make arimo ikinyabupfura ndamubwira ibyo namubwira arambwira ko yego ariko Mutesi yantuka Mutesi nanjye yantuka sinshaka ko aza kunyandagaza antuka mu bikari kuko aratukana ntabwo ari uyu nguyu yatutse nyine abandi arabatuka ni umuhanga mu gutukana numva ari ibyo ngibyo amushimire nanashimira abantu bose twabanye mu biganiro byanjye mbibutse gukanda subscribe kuri 5D TV bakande subscribe kunoranwa Pastor Fanny official ndetse na Sirimu Jesus mbashimire mwe twabanye mu biganiro byanjye yari hori mbashimire byanjye nagaruka ciao ciao